What's up guys, it's your man coming Joshua. Today's challenge ni yihe? Yaman, turitegura kujya mu ijuru ariko abantu benshi ntago biteguye. Hari n'abagicumura. Niyo mpamvu UNESAI ifite icyo yaduteguri. Niko UNESAI korari mudufite iki? Agatangiye kwitegura kuko mwe muracumura ni mucumura se kandi ngahe basa ubwo se urumva mudakwiriye kugira ubwenge kugira ngo mwitegure ko bimeze rwose none se uramutse ushize mukuri urumva utabuhemutse Muravugisha kuri ko mutazongera Sinzongera Ikibazo nuko mbakoraho challenge mukabirakarira kandi hari bagenzi banyu bankunda Rehobote murumva rata nakwiri yishimwe Ndasena kuturiki Ndasena kugereranya nande imirimo inokezawe irantangaza Uretse kugutangaza se nani cyo basi wanyitura Se niba nani cyo wazanya mamaje basi nkamenyekana mu mahanga kuba hanze. Kwa mama za kumanga yose. Thank you so much. None se rewo bote kambanze mbabaza akabazo kamwe. Aba bene data bari gucumura ntacyo mwababwira. Ikibazo Rehobot nanjye naramutegereje ariko simubona ubusa tuvuge ko turi hafi kwizamukira Dokas urugamba rugeze hehe rwo kwizamukira mu ijurura urugamba rugeze mu mahina None se Bruce Melody ko bivuga ko Yesu azaza nk'umujura umwiteguye ute Nese Bruce Melody benda bigutera ubwoba ntabwo uzi ko byavuzwe mu magambo Nuka magambo yavuzwe uwo ugiye winegagiza Oya wisubize inyuma Bruce Melody ibintu uri kuvuga uri muzima cyangwa wasinze Nawe ye nasinze Makanyaga nk'ubu ngubu inshuti yawe mugenzi wawe Bruce Melody na nama wamugira Iri inshuti ifite icyo nzira Iyo nyibuze sinzibone Oya ariko inshuti no mukabari uzisangayo kandi nawe ujya ujya mu kabari None se ntabwo ujya winjira mu kabari Iyo ninjira mu kabari Mbona benshi baza bandamutsa Impamvu bakuramutsa ni uko uri umusitari uri umuntu w'umuji w'umusitari nyine Aha ngaho mbwira ubushuti rero aho ngaho buburira hehe Nyamara ndataha simbona umperekeza Ubwo se niba guherekeza bodyguard zawe zikora iki Asa ubundi reka manze nkubaze makanyaga Iyo wagiye muri hango vumerewe ute kweri mwagiye mubireka niko the ben iyo wagiye muri hango vumerewe umutima uratitira nabiri kongira nabiri byuya munuki yaka aba bantu kweri na nama babagira murangira ni kigali inka mu